Duhere kuri uru rwenya rw'intama yarambiwe ubuzima bwo mu mujyi. Habayeho intama yabaga mu mujyi, imaze kurambirwa ubuzima bw'umujyi ifata umwanzuro wo kwigira mu ishyamba. Mu nzira igenda iza guhura n'impyisi yari imaze igihe kinini itarya. Nuko isuhuza impyisi inshuro nyinshi igira iti: "Mpyisi muvandimwe, uraho urakomeye? Mpyisi muvandimwe, uraho urakomeye? Mpyisi muvandimwe, uraho urakomeye?" Impyisi insubiza intama itereka ibyo kunsuhuza inshuro nyinshi, gira icyo ukora umara inzara mfite. Intama yumvise ayo magambo itangira kwiruka, impyisi irayirukankana. Mu kanya gatoya ibigeze mu isenga ry'intare. Impyisi nayo igeze ku isenga ry'intare irahagarara, itumurira umukungugu mu maso y'intare. Intare ibwira impyisi iti: "Ese sha, usigaye utubuza amahoro no mu masenga yacu? Dore duteye umukungugu mu maso." Impyisi irasubiza iti: "Nyagasani, sinashakaga kukubahuka, dore ndimo kwirukanka ngo mfatire ifunguro ryanjye." Intare iravuga iti: "Ubu nawe ubaye ifunguro ryanjye. Nigeze nkwirukankana? Dore wanyizaniye, ntuze kundenganya rero." Nuko intare ibaza intama iti: "Niki cyatumye uza mu ishyamba?" Intama irasubiza iti: "Naje kubera ko ndi umupfumu." Intare irayibwira iti: "Tegura imiti gakondo unyereke ko uri umupfumu koko." Intama irayisubiza iti: "Umuti wanjye urahenze cyane." Intare iravuga iti: "Nta kibazo, ikiguzi cyose bisaba ndakibona, jyewe nta kijya kinanira." Intama iti: "Umuti ni ugutwi kw'impyisi." Intare ikata ugutwi kw'impyisi iguha intama. Intama ikoza ugutwi kw'impyisi mu kabindi k'ubuki maze iguha intare. Ntimumbaze aho ako kabindi k'ubuki kari kavuye. Intare iriye ugutwi kw'impyisi yumva kuraryoshye cyane. Ibaza intama iti: "Birashoboka ko narya ukundi gutwi?" Intama iravuga iti: "Birashoboka, mwami wanjye." Intare ikata ukundi gutwi kw'impyisi ikuzanira intama. Intama ikoza ugutwi mu kabindi k'ubuki maze ihereza intare. Intare ibwira intama iti: "Birashoboka se ko narya n'uruhu?" Intama irasubiza iti: "Ndumva bishoboka cyane, mwami wanjye." Impyisi ibyumvise igira ubwoba ko igiye kwicwa maze iriruka. Intare yirukankaho. Intama iravuga iti: "Niba ari uko ubuzima bwo mu ishyamba bumeze, icyiza ni uko nakwisubirira mu rugo, mbese mu mujyi." Kayo nguko. Intare umwami w'ishyamba yarwaje umwana, ibura ibitotsi, ikajya irara yomongana mu ishyamba ryose, iboroga bicika, iririra icyana cyayo. Ibaza imiti biba iby'ubusa, umurwayi akomeza kuremba kuko indwara yari yarayoberanye. Intare igeze aho yigira inama yo gukoranya ingabo zayo ngo izibaze umuti wayikiriza umwana. Buri bwoko bwose bw'inyamaswa bwohereza umuhanga bwiyizimo kubuhagararira. Inama y'abahanga ikabamo ingwe, ingeragere, umuhari, inzovu, imparage, amasatura n'izindi. Indwara iranga irayoberana, imiti igeragejwe ikabisubiza irudubi. Abahanga bamaze gushoberwa, nyiramuhari yari ifitanye amasinde n'ikinyogote ishaka kukiroha. Nibwo ibwiye intare iti: "Nyagasani, naje aha mvuye mu rugendo rwa kure kandi nahabarije imiti myinshi, none nagira ngo mbabwire umuti wakiza umwana." Intare yikubita urwara iti: "Maze ugatinda bigeze aha ngaha?" Nyiramuhari iti: "Nimurase ikinyogote, umwana anywe amaraso yacyo ashyushye ahage, dusigarane umurimo wo kumwondora." Ikinyogote kibyumvise gihinda umushyitsi, kiraza n'imbere y'intare gikoma yombi amavi, kiyarimiza mu butaka, kiti: "Nyagasani, sinakwemera ko umwana wawe apfa kandi nshobora kumuvura, ubuzima bwanjye ntiburuta ubwe. Cyakora narenzweho nanjye, uwo muti naje nkuzi, ariko nyiramuhari yawibagiweho ikintu cya ngombwa. Naho twawukuye ndahababwira. Tujya kuza mu nama twagiye kuri ba bandi bagendera ku tuguru tubiri, baratubwira bati nimwe mwembi umuti uzaturukaho, bazashake ubwonko bwa nyiramuhari babuminjiremo amaraso y'ikinyogote, umwana birye azakira." Izindi nyamaswa ziteze amatwi ziti: "Nimugire bwangu umwana ataducika." Nuko nyiramuhari bayica agahanga, baragasatura, bakuramo ubwonko, ikinyogote bakivoma amaraso mu mutsi w'ukuguru, bayaminjira mu bwonko bwa nyiramuhari, babisuka icyana cy'intare. Inama irangira ityo. Ikinyogote kigenda gicumbagira n'ubundi, ariko cyari kibisanganywe kuko cyari kimaze iminsi bagitereye umujugujugu mu myumbati. Hashize iminsi ruranga rutwara cya cyana cy'intare. Ngiki cyanga cy'amagambo agize uyu mwandiko "Amaraso y'ikinyogote", ugaragaza urwangano rwari hagati y'ikinyogote na nyiramuhari.